uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'Imana mugezweho n'umuryango w'amatorero Beteli mu Rwanda. Benedata muri Kristo, namwe mwese bavandimwe mutwumva, turabahaye ikaze mu ijambo ry'Imana, kandi tukaba tubanje kubifuriza umugisha w'Imana mu buzima bwanyu, mu byo mukora, mu miryango yanyu, kandi tukaba tudahwema kubasengera kugira ngo Imana ikomeze ibitwararike muri ibi bihe turimo bidasanzwe, kandi tukaba tusaba Imana kugira ngo ibakomereze kwizera kwanyu n'ibyiringiro mwabonye muri Kristo, kugira ngo kuri wa munsi Umwami Yesu nagaruka azasange ubwoko bwe bwiteguye bwejejwe nk'uko Bibiliya ibivuga. Rero umurimo wacu ntabwo ari uwo kubagaburira ijambo ry'Imana gusa, ariko umurimo wacu ni n'uwo guhagarara mu cyuho, kugira ngo tubahagarire mu cyuho kubw'ubugingo bwanyu, kuko Bibiliya tubwira ngo tubere amaso ubugingo bwanyu kugira ngo umwana Satani ntagire uwo yiba. Niyo mpamvu rero ukwiye kubimenya yuko tutashinzwe gusa kugabura iby'Imana, ijambo ry'Imana, ariko kandi dufite n'umurimo wo kubera amaso ubugingo bw'abagize ubwoko bw'Imana, ubugingo bwanyu, mu buryo bwo kubingingira, kubasengera buri munsi, nk'uko umuhanuzi Samweli yabwiye Abisirayeli ngo Imana izamurinde icyaha cyo kutabasengera. Ubwo rero murabizi ko intambara zacu ntabwo ari iz'inyama n'amaraso, abo turwana nabo saba inyama n'amaraso, nk'uko Bibiliya ibitubwira mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice bitandatu uhereye ku murongo wa cumi ukagera ku murongo wa cumi n'umunani, ngo abo turwana nabo ntabwo ari ab'inyama n'amaraso, ni abakuru, ni abafite ubutware muri isi y'umwijima, ni imyuka mibi yahantu ho mu ijuru. Ni ukuvuga ngo rero izo mbaraga zose za Satani n'inzego zazo zose, izo nizo turwana nazo, na nizo zihishe inyuma y'ibibi byose biri ku isi. Kubw'ibyo rero Imana yateganije intwaro ubwoko bwayo bukwiye gukoresha, nazo niz'umwuka. Intambara ni y'umwuka, abanzi n'ab'umwuka n'intwaro zo kubarwanya nazo niz'umwuka, kandi ngo zifite ubushobozi mu Mana bwo gushingura akarimbi kose ka Satani no gukubita hasi ibihome n'ikintu cyose gishyizwe hejuru kurwanya kumenya Imana. Rero Imana ibahe umugisha no muri iri jambo tugira dusangire. Imana ikomeze kubagirira neza muri byose. Rero uyu munsi ku wa gatatu tariki 16 kwezi kwa cyenda 2020, umutwe w'ijambo ry'Imana tugira dusangire uravuga uti impano iruta izindi. Impano iruta izindi. Rero uyu munsi turashaka kwibanda mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto ibice 13, icyo gice kikaba kigizwe n'imirongo 13. Kadusome: urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singire urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi, ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo. Kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene, ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singira urukundo ntacyo byamarira. Urukundo rurihangana, rukagira neza, urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ibibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri, rubabarira byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Urukundo ntabwo ruzashira. Guhanura kuzarangizwa no kuvuga
izindi ndimi kuzagira iherezo ubwenge nabwo buzakurwaho kuko tumenyaho igice kandi duhanuraho igice ariko ubwo igishitse rwose kizasohora bya bindi bidashitse bizakurwaho nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto ngatekereza nk'umwana muto nkibwira nk'umwana muto ariko maze gukura mva mu by'ubwana icyakora none turebera mu ndorerwamo ibirorirori ariko icyo gihe tuzarebana duhanganye mu maso none menyeho igice ariko icyo gihe nzamenya rwose nk'uko namenywe rwose ariko none hagumyeho kwizera n'ibyiringi n'urukundo ibyo ko ari bitatu ariko ikiruta ibindi n'urukundo hano aya magambo umwuka wera yavugiye muri Pawulo akayandika turabona ko iki gice kigize 13 ni gice kivuga urukundo ariko iyo kirebye rero aho giteretse mu isano rishya aho giteretse mu rwandiko rw'Abakorinto giteretse hagati y'ibice bibiri bivuga ku byerekeye impano z'umwuka wera uvuga ngo igice cya 12 kivuga impano z'umwuka iyo urebye igice cya 12 ngo uko impano z'umwuka zitandukanye Pawulo mu gice cya 12 muri rwandiko rwa mbere yandikiye Abakorinto avuga ibyerekeye impano z'umwuka wera hanyuma mu bisanzwe yari gukomeza amagambo ari mu gice cya 14 nayo akomeza kuvuga iby'impano uburyo impano y'ubuhanuzi irusha iyindi kuba ingenzi nikuvuga ngo rero kuba Pawulo yarafashe aya magambo avuga urukundo akayashira hagati y'ibyo bice bibiri 12 n'igice 14 bivuga impano ni nkuko watangira kuvuga igitekerezo runaka none ugasana ugihagaritse hanyuma ugashiramo ikindi gitekerezo hanyuma ukazakomereza nyuma nivuga ngo igice cya 13 kiri hagati y'umutwe umwe uvuga iby'impano z'umwuka wera kubera iki gice kiri hagati yari kubanza kurangiza iby'impano z'umwuka wera hanyuma akaza kuvuga ibivugwa mu gice cya 13 uvuga urukundo nuko aya magambo avugwa hano niyo y'ingenzi mu bindi byose Pawulo yavuze hano ibyo yavuze mu gice cya 12 ibyo yavuze mu gice cya 13 kubyerekeye impano z'umwuka wera n'ukuntu zikora iki gice cya 13 kivuga urukundo nicyo cy'ingenzi kurusha biriya bindi yavuze kubera iki mbere na mbere iyo usomye ushobora gucamo iki gice cya 13 ukagicamo ibice bine nuvuga ngo kuva ku murongo wa mbere ukagicamo umurongo wa gatatu Pawulo avuga icyo urukundo rutari kuko aravuga ngo nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa ngo nubwo wagira impano yo kuvuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika zose ngo utagira urukundo ubuhindutse nk'umuringa gusa uvuga cyangwa icyuma kirenga kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibishwe byose n'ubwenge bwose kandi nubwo nagira ukwizera kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo urumva hano Pawulo ariyo avuga ibintu byinshi bijyanye n'impano Imana iha ubwoko bwayo noneho akavuga ko ibyo byose nubwo byaba bihambaye gute Imana iba yahaye abantu mu buryo bw'impano ngo nimba bidasunitswe n'urukundo nimba urukundo atari rwo moteur isunika ibyo byose Imana yahaye abantu nk'impano ngo byose ni ubusa kubera iki turaza kubibona nuvuga ngo Abakorinto wa mbere 13 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu aravuga ibintu umuntu wese yakoreshwa n'Imana ariko atari urukundo rubisunika ngo ni ubusa hanyuma ahandi kandi ugakomeza ku murongo wa kane kugeza ku murongo w'umunani aravuga
noneho icyo urukundo ruri hano aratanga definition y'urukundo ubusobanuro bw'urukundo hanyuma ahandi aravuga kubyerekeye iby'ingenzi muri ubuzima bwa none mu gihe tutaragera mu ijuru iby'ingenzi mu bijyanye n'impano z'Imana hanyuma akarangiza rero avuga rero icy'ingenzi muri ibyo bintu by'ingenzi rero nashaka kubabwira yuko iki gice 13 cyashizwe hagati y'igice cya 12 n'icya 14 kuko nicyo rufatiro bw'impano zose z'Imana zikoreraho ariko ikibabaje nuko twegana abantu kubera kamere yacu dusanga dufata biriya bitari ingenzi cyane akaba ariyo duha agaciro kurusha ibindi kandi byose bituruka kubera ko turi abakamere kenshi dusanga kamere dukoreramo kuruta umwuka wera w'Imana hano rero ikintu dushaka kuvuga nuko kiriya gice 13 ntabwo kivuga urukundo ugwa arigo rwose ntabwo ari urukundo rwo mu rwego rwa kimuntu kuko mwumvise yuko ngo nubwo natanga ibyanjye byose nkabiha abakene ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe umubiri wanjye utwikwe kugabantu wenda ngo ariko singira urukundo ntacyo byamarira muruva ko uru rukundo ruravugwa hano ntabwo ari urukundo rwo mu rwego rw'abantu kuko urumva iyo utanze ibintu byawe ukagabira abakene twege tubyita urukundo ariko hano Bibiliya avuga ngo ntabwo ibyo ari byo bigaragaza rwa rukundo ruvugwa hano urukundo ruvugwa hano ni urukundo rwo mu rwego rw'Imana ni urukundo rwa Kristo urukundo rw'abantu nugo rwaba rukora ibyiza bimeze gute ariko Imana irurebye ni urukundo rufite inenge kubera yuko ruba rukorera muri kamere muntu na niyo mpamvu uru rukundo Paulo avuga hano iyo usomye mu gice cya 12 ijambo arangirizaho niri aravuga ngo ariko mwifuze cyane impano ziruta izindi nyamara dore ndabereka inzira irushaho kuba nziza amaze kuvuga impano mu gice cya 12 aravuga ngo twifuze impano ziruta izindi aratwereka inzira inzira irushaho kuba nziza hanyuma akavuga ibyerekeye urukundo mu gice cya 13 hanyuma ageze mu gice cya 14 nawo nyine atangirana n'ijambo urukundo ngo mushimikire urukundo kandi mwifuze impano z'umwuka nuvuga ngo rero impano zose Imana itanga zikwiye kuba zubakiye ku rukundo rw'Imana mwumvise yuko uru rukundo ruvugwa hano ntabwo ari urukundo rw'abantu ni urukundo Imana ubwayo ruyiranga mu gihe cyose turi muri ubuzima ntabwo tuzagira urukundo nk'urwo ariko tukwiye gusenga Imana kugira ngo Imana iduhe gukurira muri urwo rukundo Kristo niwe yagaragaye mu mwuzuzo w'urwo rukundo la plenitude de l'amour de Dieu était en Christ Kristo niwe yagaragayemo urukundo ruvugwa hano mu gice 13 mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto ariko twebwe abamagawe na Kristo kubera ko tukiri muri kamere tukaduhamagariwe kuva mu bwiza tujya mu bundi bwiza gutunganywa ku munsi tugenda twumvira Imana tugenda tuyoborwa n'umwuka wera aho niho tugenda dukura gahoro gahoro muri urwo rukundo ariko urwo rukundo ntabwo dushobora kurusingira rwose cyangwa kurugeramo rwose mu gihe tukiri muri umubiri w'inyama n'amaraso uru rukundo ntabwo ari urwa kimuntu kuko iyo urebye ibyo Paulo yavuze birarenze urwego rwa kimuntu kuko yavuze ngo dore urukundo nuru rurihangana rukagira neza urukundo ntirugira ishari ku murongo wa kane
urukundo nirwirarira nirwihimbaza nirukora ibiteye isoni nirushaka ibyarwo kandi kamera umuntu irikunda niruhutiraho imana nifite kwihangana kurenze nirutekereza ikibi ku bantu nirwishimira gukiranirwa kw'abandi ahubwo rwishimira ukuri rubabarira byose murumva ko ari urukundo rwo mu rwego rw'imana rwizera byose murumva ko ari urwego rw'imana rwiringira byose rwihanganira byose murumva ko ari mu rwego rw'imana urukundo ntabwo ruzashira ubwo rukundo Paulo avuga hano ni urukundo rw'imana rwagaragaje muri Kristo urwo rero iyo imana iduhamagaye muri Kristo duhamagarirwa kuvukira muri urwo rukundo tukagenda turukuriramo turinda tuva muri iyi si tutaragera mu rwego rw'umwuzuzo w'urwo rukundo ariko icyo imana iduhamagara nuko iyo dinamike yo gukura urwo rugendo rwo gukura muri urukundo rw'imana rudahagarara tukwiye gukura muri urwo rukundo ku munsi ariko mu gihe cyose tukiri muri umubiri ufite imbago ufite intege nke ntabwo urukundo tuzinjira mu mwuzuzo warwo plenitude yarwo kubera ko iraturenze plenitude iri muri Kristo ariko umwana w'Imana wese ahamagariwe kukura muri urwo rukundo ntabwo ari urukundo rwo mu rwego rwa kimuntu kubera yuko iyo usomye definisiyo yarwo uhereye ku murongo wa kane ukageza ku murongo w'umunani ubona ko ari urukundo rwo mu rundi rwego rutari urukundo tubona mu bantu basanzwe b'inyama n'amaraso kuko abana b'abantu imana yabaregye mu shusho yayo niyo mpamvu bagira agace k'urukundo ariko uru rukundo rwera rw'imbaraga rwuzuye muri ubu buryo Paulo aruvuze hano ni urukundo rw'imana yonyine ni rwa rundi Paulo yavuze ngo nubwo rwa urupfu nubwo bari kwambara ubusa nubwo yabari inkota nubwo yabari biriho nubwo ariyo ibizaba nubwo ariyo abamarayika cyangwa abakuru n'abanyabubasha cyangwa ibigepfo n'ibindi byose yavuze ngo nta na kimwe kizadutandukanya n'urukundo rw'imana yadukunze muri Kristo Yesu nubwo rukundo Paulo avuga rufite imbaraga kuruta byose rero uyu munsi ijambo ry'imana rirakubwira ngo hari urukundo rw'imana rwagaragaye muri Kristo uhamagariwe kukurira muri rwo ku munsi kubera yuko aho niho iby'imana yaguhaye nk'impano bizakora mu buryo bishimwa nayo kubera ko impano iyo tuzifite ariko zikaba zidashingiye kuri urwo rukundo ngo abe ari rwo ruzisunika abe ari rwo ruzigendesha izo mpano ntabwo zihesha imana icyubahiro ahubwo satani akorera muri abo bazihawe noneho intego yazo ikaba indi atari ya yindi mana yazigeneye reba urugero guriya mugabo ni Simoni umukonikoni usoma mu byakozwe n'intumwa ibice 8 hano ku murongo wa 18 za 25 ngo ariko Simoni abonye uko abarambitswe ibiganza by'intumwa bahabwa umwuka wera azana ifeza ku ntumwa arazibwira ati nanjye ni mume ubwo bubasha ngo uwo nzarambikaho ibiganza ahabwe umwuka wera Petero aramubwira ati fana ifeza yawe kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwa ifeza ikomeje gusoma hano urumva yuko uriya mugabo w'umukonikoni byitwa ko nawe yari yemewe mu itorero ry'Imana yari yumvise ubutumwa bwa Filipo abona abantu bakizwa abona ibitangaza Imana ikora hanyuma ngo nawe ngo aremera ariko mu nyuma byagaragaye ko umutima we ntabwo wari utunganye imbere y'Imana nubwo ari umukonikoni akaba yakoreshwaga n'imbaraga z'umwijima muri uyu mujyi wa Samariya ariko agaragaza umutima wa kimuntu ni ukuvuga ngo impano z'Imana iyo zije muri kamere muntu amaherezo Satani arazidevia nizongere gukora icyo Imana yazihamagariye muribuka uriya muhanuzi bamenya yitwa Balamu uriya Balamu yari afite impano ikomeye cyane y'ubuhanuzi akareba ibintu imyaka 2000 n'ibihumbi
bitaraba akabibona mu mwuka ariko turabona ukuntu iyo mpano yagiye kwikoresha kugira ngo yirongere indamu nuvuga ngo rero iyo umuntu afite impano ariko ikaba icyashingiye ku rufatiro rw'urukundo rwa Kristo iyo mpano amaherezo ikoreshwa ibindi kandi bidahesha Imana icyubahiro nyiriyo mpano tugeze kuvuga ko definition y'impano ubusobanuro bw'impano ni ikintu uhabwa ku buntu uyu munsi rero turabona cyane cyane ibintu bijyanye n'impano z'Imana ko abantu bazikoresha mu bucuruzi bazikoresha nk'ikintu kibahesha indamu amaronko tugeze kubabwira ibintu bibiri by'ingenzi biranga abahanuzi b'ibinyoma kuko hano Paulo yavuze impano y'ubuhanuzi yayivuzeho cyane ariko abanza kuvuga ngo mubanze mushake ikirutizo impano zose n'urukundo ngiyo niyo nzira yonyine yatuma impano z'Imana munazihawe zihesha Imana icyubahiro na ubundi zabarimbura twababwiye ko ikintu cya mbere cyerekana umuhanuzi w'ibinyoma nuko abo bahanuzi bagenda babunza ubuhanuzi bwabo bagafata abantu badafite badakomeye mu mana mu mwuka badakomeye mu ijambo ry'Imana nuko iyo bakurikiranye amaherezo ntago bereka abantu Yesu Kristo bakoresha izina rya Yesu bagakoresha Bibiliya ariko bashaka kwikururiraho abantu amaherezo akaza bahindura imbata kubuhanuzi babaha bakabakoresha ibyo bashaka bene abo bantu ntibazigira banakura mu kumenya Imana kuko uwo muntu abafatisha ubuhanuzi kandi umenye ko hari imbaraga z'umwijima zikorera muri ubwo buryo aho zifata ubwonko bw'abantu bakaba batakinatekereza nk'abantu bazima ikindi cya kabiri kiranga abo bahanuzi b'ibinyoma kuko bashobora kuba ari abahanuzi babyigira cyangwa bari bafite impano y'ubuhanuzi ariko mu nyuma Satani yarabadeviye kuko ntago yari ishingiye kuri iki kintu gikomeye cyane impano iruta izindi ari rwo rukundo rw'Imana muri Kristo Yesu icya kabiri rero twabonye nuko abo bahanuzi b'ibinyoma bakoresha impano y'ubuhanuzi yabo ihari yabo iyo bitirira ariko ari uburiganye bakoresha kugira ngo bakure ibintu mu bantu nuvuga ngo bakoresha ubuhanuzi bwaba ari bwo bwaba ari ibinyoma kugira ngo bakuvanemo ibintu runaka bakuvanemo amafaranga bakuvanemo ikintu kubera ko ntabwo ari abakozi b'Imana ni abakozi b'inda zabo abandi ni abakozi ba Satani by'ukuri mu buryo bweruye uyu munsi rero Imana iravuga ngo Imana mu mwuka wera ifite impano iha itorero cyangwa ubwoko bwayo reka mbaze mbabwire ngo impano iruta izindi zose mu bisanzwe ni Kristo Imana yakunze cyane abari mu isi itanga umwana wayo ikinege ngumwizera wese nazarimbuke ariko ahaga ubugingo buhoraho ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice bitatu 16 uvuga ngo impano nkuru ni Yesu Kristo ni impano y'Imana ku isi hanyuma impano iruta izindi mu mpano Kristo yahaye itorero ni umwuka wera umwuka wera ni impano ya Kristo ku itorero ntabwo ari impano ya Kristo ku isi kuko Yesu yavuze ngo ni byiza ko njya kwa data kuko ntagiye ngo ntabwo umufasha azaza ngo umwuka w'ukuri uw'abisi badashobora kwakira ko batamuzi nibamubona nibanamuzi ariko mwebwe muramuzi azaba muri mwe azabayobora mu kuri kose azayibutsa ibyo navuze azababwira n'ibyenda kubaho nuvuga ngo rero impano ya Kristo ikuruta izindi ni umwuka wera hanyuma impano y'umwuka wera iruta izindi umwuka atanga ni urukundo rw'Imana muri Kristo ibyo ni ibintu ukwiye kumenya neza reka nsubiremo impano y'Imana iruta izindi ni Kristo Kristo ni impano y'Imana yatanze ku isi hanyuma impano ya Kristo iruta izindi ku itorero ni umwuka wera n'impano y'umwuka wera iruta izindi umwuka atanga ni urukundo rwa Kristo
icyo ni ikintu cy'ingenzi. Niyo mpamvu iyo tumaze kwakira impano y'Imana iruta izindi ariwe Kristo, none tugahabwa agakiza, Kristo ahita aduha impano yitwa umwuka wera. Umwuka wera nawe akaduha impano zitandukanye ziriya Pawulo yavuze mu Wikorinto ba mbere igice 12:14, akavuga ko ziriya mpano, ubuhanuzi, kuvuga mu ndimi, impano zo gukiza indwara, impano zo kwizera z'ibitangaza n'ibindi byose zo kurobanura imyuka, ziriya mpano zose ni umwuka wera uzitanga uko ashaka. Hanyuma rero muri izo mpano zose, hano Pawulo aravuga ngo iruta izindi zose ni urukundo. Nuvuga ngo urukundo narwo ni impano, kuko nabwo ari rwa rukundo rwa kimuntu tuzi. Nubwo watanga ibyawe byose kukabiha abakene, Pawulo yavuze ngo ntago byakwitwa urwo rukundo. Rurasobanurwa hano, urwo ni urukundo rw'urwego rwa kimuntu, ngo nubwo natanga umubiri wanjye ugatwikwa kubw'abantu, wenda nko kubatabara, ngo ntabwo biraba ku rwego rw'urwo rukundo ruvugwa hano. Urukundo rurarenze ibyo byose. Iyo usomye rero ubona yuko imirimo yose inashikirwa abantu bakora basunizwe n'urukundo, ako gace k'urukundo Imana yabahaye muri bo, ntago biritwa urukundo rwa Kristo. Kuko urukundo ruvugwa hano ni urukundo parfait, ni urukundo Imana igira ubwayo. Ariko urwo rukundo rero ngo nirwo twahamagariwe kuvukiramo muri Kristo no gukuriramo ku munsi ku munsi. Hakwiye kuba iyo dinamike yo gukurira muri urwo rukundo. Hanyuma igihe tuzagera mu ijuru, tuzaba twinjiye mu mwuzuzo w'urwo rukundo. Uyu munsi rero, cyangwa muri plenitude y'urwo rukundo, uyu munsi rero ukwiye kumenya ibi. Ukwiye kumenya ko impano zose zivugwa muri Bibiliya, muri urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, izo mpano zivugwa haba mu gice 12, haba mu gice 14, izo zose zishobora kuba deviye na Satani, zishobora guhabwa iyindi ntumbero, iyindi ntego na Satani, aho kugira ngo zikorere nyirazo. Niyo mpamvu ukwiye kumenya neza igikuru imbere y'Imana ntabwo ari izo mpano zo kuvuga mu ndimi, zo guhanura, zo guhishura ibihishwe n'ibindi byose bivugwa hano. Impano y'Umwuka Wera atanga mu itorero uko ashaka, ngo igikuru ni uko izo mpano zikwiye gukorera mu rukundo rwa Kristo, zikwiye kuba zifite urufatiro mu rukundo rw'Imana rwagagaye muri Kristo. Niyo mpamvu rero abantu benshi bariruka inyuma y'impano ngo kanaka afite impano, afite impano yo guhanura, afite impano yo kurondera abantu, afite impano y'ibitangaza, afite impano yo kuvuga mu ndimi, afite impano y'izi n'izi n'izi n'izi. Ibyo byose twebwe tubishyira mu rwego rwa mbere ruhanitse, ntabwo ariko Imana itondekanya impano z'Umwuka Wera. Imana iravuga ngo impano iruta izindi ni urukundo rwa Kristo. Iyo niyo mpano ihebuje izindi zose, urukundo rwa Kristo. Urwo nigo mpano irenze ibindi. Ni ukuvuga ngo Kristo yatanze impano y'Umwuka Wera, nk'uko Data yatanze impano ari we Kristo, Kristo agatanga impano yayo ari Umwuka Wera ku itorero. Ibyo ndabisubiyemo, Imana Data yakunze cyane abari mu isi itanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo. Iyo niyo mpano y'Imana ku isi. Buri muntu wese utuye muri iyi si, Imana yamuhaye impano ariyo Kristo. Haleluya. Aritanga ku musaraba kubw'ibyaha by'umuntu ari we wese. Hano ntabwo ari inkuru z'amadini, ni inkuru z'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Imana yatanze umwana wayo Kristo nk'impano ku batuye mu isi yose. Hanyuma Kristo rero amaze kuzuka mu bapfuye mu izina rya Data, atanga impano yitwa Umwuka Wera. Ariko yoyo ntabwo ari impano Kristo yahaye isi, ahubwo ni impano Kristo yahaye itorero. Hanyuma Umwuka Wera amaze kuza ku munsi wa Pentekoti mu itorero rya mbere, nuno munsi akaba akiri mu isi, ko nabwo arasoza imirimo ye, azayisoza igihe itorero rizazamurwa gusanganira Kristo umucunguzi waryo. Umwuka nawe afite impano, nawe Umwuka rero atanga za mpano zitandukanye zivugwa hano mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto ibice 12:14. Hari n'izindi mpano zitari muri urwego, impano yo kwakira abashyitsi, impano yo gutanga
n'izindi ziravugwa mu Baroma izo n'izindi impano zitandukanye umuka atanga kuko impano nazo zifite za kategori ari yo don de puissance impano z'imbaraga zikora imirimo surnaturel supernatural aho abantu babona ibintu bidasanzwe bikoreka izo ni impano zivugwa umuka wera atanga nkuko ashaka ntabwo atanga nkuko umuntu ashaka atanga nkuko we ashaka ariko paravuga ngo turashobora n'imitima yacu yaramaze kwezwa ikaba itarimo amarari ya kamere turashobora kwifuza impano kubwo umurimo w'Imana ngo Imana ihabwe icyubahiro ngo dushobora kwifuza impano z'umuka wera ngo ntabwo ari bibi ariko nukureba neza ikidutera kwifuza izo mpano ese urashaka impano y'ubuhanuzi ngo bigende gute kuko ushobora kuba ubishaka kugira ngo abantu bakumenye kugira ngo babone kuri gitangaza ugashaka icyo bita self promotion ugashaka promotion personnelle nkuko tubibona muri iki gihe abantu benshi barirata impano ukagira ngo nizo baguze impano ni impano ntacyo watanze niyo Pawulo avuga ngo ese nimba byose warabihawe ngo kubera iki wirata urirata kubera iki kandi byose warabihawe ati nimba byose warabihawe ukwirata kwawe nukubusa nukuvuga ngo rero impano y'umuka wera Imana umuka niwe yitanga uko ashaka ariko Pawulo avuga ngo mushobora kwifuza impano z'umuka wera mwebwe ubwoko bw'Imana ariko murebe neza hagati ibyo byose wifuza nk'impano hakwiye kuba hari ikisunika n'urukundo rwa Kristo igihe cyose atari urukundo rwa Kristo rugusunika uzareke kwifuza impano z'umuka wera kuko wabwiye ngo zikubere umugisha zizakubera umuvumo abantu benshi barahenebereye twabonye iherezo rya Balamu ko ryabaye ribi yifuje urupfu rw'abakiranutsi yifuza iherezo ry'abakiranutsi ariko yaje gupfa nk'intakebwa kandi yari afite impano ihanitse cyane yo kubona ibintu bikomeye cyane nabwiye ko Balamu yabonye Kristo imyaka hafi 1500 Kristo ataraza aramubona kuko yari afite impano yiyerekwa impano ikomeye cyane ariko murabona ko yarangije nabi iyo usomye mu gitabo cyo kubara Imana ikaba yaranamuvuze mu bya Yohana imutanga urugero rubi rw'umuntu mubi umuntu yakoresheje impano y'Imana mu buryo bubi uyu munsi rero Imana irakubwiye ngo ku giti cyawe nimba warakijijwe warakiri impano y'Imana ariwe Kristo noneho muri Kristo Kristo yakusanyije impano y'umuka wera hanyuma umuka wera umaze kumwakira nawe ari impano atanga ariko ngo nazo ukwiye kureba impamvu zifuza kugira ngo ntuzasanga ari kamere igusunika kuzishaka kuko nabwo Imana ireba abayikorera ikabarebera mu mpano ntabwo Imana irebera abayikorera mu mpano Imana ibarebera mu rukundo rwa Kristo nimba ari rwo ruba motiva nimba ari rwo ruba sunika ariko twega abantu kuko amaso yacu adushuka tugenda tureba abantu tubasumbanisha dukurikije impano zabo Imana ntabwo isumbanisha abantu mu nzu y'Imana kubiyekeye impano ahubwo urukundo rwa Kristo uyu munsi rero ibi nibivuga yuko za ministeri z'Imana zikorera mu itorero zikwiye kudakurikiza urutonde Imana yazihaye dusoma hariya mu rwandiko Pawulo yandikiye abefeso bice 4 uhereye ku murongo wa 10:12 ukamanuka ariko igikuru gusa ni ukumenya ngo ari ku giti cyawe wavukiye mu rukundo rwa Kristo kurira mu rukundo rwa Kristo ibindi byose niho bishimikiye umwuka nazabura kuguha impano kugira ngo ziyeshe Imana icyubahiro kugira ngo uzabe umugisha ku itorero rya Kristo uzabe umugisha no ku bantu batazi Yesu ngo bamumenye ariko ubanze usabe igihe buje izindi impano z'umwuka wera zose ntabwo ari igihe buje impano y'Imana ariwe Kristo kuko impano ihanitse irenze zose ni Kristo niyo mpano y'Imana ariko impano z'umuka wera ikiziruta zose ni urukundo rwa Kristo ubwo rukundo rero nirwo ukwiye kwifuza cyane kuko nirwo rushamikiyeho ziriya mpano zose
nkuko tujya tumanika imyenda yacu kuri portemanto, ufate ko imyenda, imyambaro yacu, imyenda yacu ari nk'impano z'umwuka wera, hanyuma portemanto ikaba ari urukundo. Nuvuga ngo iyo portemanto ivuyeho imyenda igwa hasi. Iyo urukundo rwa Kristo rutari mu bakozi b'Imana, rutari mu bantu b'Imana, impano zabo zose ziba zihagaze mu kirere, ntago zongera gukorera Imana. Nubwo zaba zikoreshwa mu izina ry'Imana, mu izina rya Kristo, ariko intego ni indi. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo kuri wa munsi harabazambwira ngo mwami mwami, ngo twirukanye abadayimoni mu izina ryawe, twarahanuye mu izina ryawe, twakoresheje ibitangazwa mu izina ryawe, ngo nzababwira ngo nimugende, sinigeze mbamenya, mwankozi z'ibibi. Abo bantu bari bafite impano, ariko murumva ko ku iherezo umwami yarabihakanye. Igikuru rero uyu munsi, nimba warakijijwe, wavukiye mu rukundo rw'Imana, noneho ukimane gusaba kurira mu rukundo rwa Kristo. Iyo dinamike, uko gukura, ugo rugendo nduzahagarare. Izindi mpano zose biroroshye kumuka ziguha iyo urwo rukundo ruhari, ukabushoye ukwizera kwawe gushoye imizi muri rwo. Igatunamika imitwe yacu, dusaba Imana gukurira mu rukundo rwa Kristo. Urakoze mwami kuri iri jambo ryawe. Uduhe mwami kumenya impano z'umwuka ikiziruta zose kwari urukundo, kugira ngo mwami nkuko twavukiye mu rukundo rwawe, uduhe gukurira mu rukundo rwawe ku munsi ku munsi. Niho ni impano waduhaye, niho ni impano uzakomeza gutanga mu nzu yawe, zizaguhesha icyubahiro. Kandi urinde abana bawe, abo bantu bose bakoresha impano zawe mu ntego itariyo, ubaye ubushishozi bamenye impano z'Imana z'ukuri n'izitari z'ukuri, kugira ngo mwami nibazisange barayobye. Urakoze rero kubwira ijambo, umugisha ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ukeneye kurushaho gusobanukirwa, urifuza inama, waduhamagara kuri 0784 26 18 00 ndetse na 0788 46 00 55 cyangwa ukatwandikira kuri info@bethelchurches.net.